Sada mahoro ejo yaratahagwa ku mugaragaro. Wenda wa mugani yaratahagwa ku mugaragaro. Yego. Ikindi ndetse n'abayobozi bakuru bahari kuva ku mukuru w'igihugu ndetse n'abo ba Perezida wa CAF Patrice Motsepe. Yego. Abo bari bahari. Hanyuma mutangazaki twumve ga oya twanabumvaho gato tubanze duheraho ngaho ku taha stade amahoro ahanini umukuru w'igihugu nyakwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame wanakiriwe neza n'abanyarwanda bamubwira bati ni wowe turagushimira kuri iki gikorwa remezo ndetse na Dr. Patrice Motsepe mutangazaji reka duheraho ari kubanze umbwire mbere yuko tubumva gato cyane mutangazaji ubwitabire ejo wabonye gute ariko nimyinjiriza hanini twari twanenze mu minsi yashize tuvuga tuti ibintu nibisobanutse ejo mutangazaji ntekereza ko abantu ko bageze kuri stade amahoro byari ku murongo byari biri kuri gahunda sinzi niba twavuga ko ariko hari umuyobozi cyangwa se n'amasomo abantu rwose bafata neza kandi ubona ko batatazamo ibintu byo kuba babangamirwa cyane ubona ko iyo bamubonye hariya rwose abarinda umukuru w'igihugu ubona ko umuntu wese yishyira ku murongo ariko yari bano bacu ba polisi basanzwe usanga buri wese ashaka kumwinjirira ariko ejo rwose bari babiringanije neza cyane ku buryo ikigaragara nakubwiye kiri kuri stade amahoro tuzakwibandaho cyane ni cyerekeye naho abantu baparika naho abantu basohokera stade amahoro yabaye noya kubera ubugari bwayo bayongereye aho abantu bahagarara Leonida abantu basohokeye icyarimwe uruvunga nzoka ntiwabona aho unyura umuhanda urafunga abantu bakagenda umuntu ku kirenge ku kirenge nta nubwo byaje n'umurongo byanashoboka kubabwiye kubaje ku murongo kuko umurongo ntago wabona aho kwirwa urumva nta modoka yagenda mu muhanda abo bantu bari mu muhanda imodoka zose zibanza igahagarara urumva igihari rero kuko ejo vose namubwiye ati tugomba gushaka ubishinzwe muri minisiteri urumva ledamu tusi tumubwira ati koko ibi bintu ko dushobora kuzakira amashanwa menshi azazanamo abafana benshi ko dushobora kuzagira amakipe ejo wenda agakomera nubwo wenda tubona ko akiri mu rwego rwo hasi ejo iyo stade yazuzura ubwo ntibimurenze ntarenze ushinzwe gutanga purani urumva biramurenze none se ubwo tuzabiriya kugira ngo habe inzira nini keretse nkariya mu mijyi hatari amazu kuko ubona ko abantu bahita bagera muri rakaburimbo ubundi Leonidasi bakwiriye gufatira mijyi sibyo bakayigura bakayigura bakahasenya ka parking y'amamodoka n'abantu kwa kundi bavuye muri stade baba bashaka kuryongora baganira bakabona espace babahagazemo ariko nibajyari imbere ya stade ntibabona abahagaze kavukire uramwimuye kavukire ndabimura rwose bafata ntanu natuye nanjye baba bari inote baba bari inote umuhanda ujya kuri stade uhita winjira ujya uba ari imbere ya 5-5 hano icyo bibafasha gucuruza kuko barabafungirana Leonida ntibacuruza umunsi wose urumva niba bagufungiranye udacuruza urumva nawe ubuhomba muri bizinesi wishyuramo inzu kandi ubundi wari wamenyereye gucururiza kuri maci nabo batunze bose bavuga ati tuzayatugaruriza kuri maci ahurya rero iyo maci zigufungirane nawe wakwimurwa rwose no kurangira nuko nabwo habafunze kubera ko bashyiraho byuma kugira abantu babone aho banyura nibaze kujya gusayinda hirya no hino uravuga uti ku ikaro baveho ku ikaro bare nta muntu wafungura bahagire hepfo bahagire hepfo ko ni modoka ziparika hepfo ariko ikiriho byose birimo biragenda bitanga amasomo byanjye buya uyu munsi nyine bega isomo uko ejo wabonye uburyo bakoze inzira zo kwinjira babatangiriye hepfo hepfo cyane gusa kuzana byahiraga bahiraga kuri 5-5 ukaza ukagera kuri petit stade ukinjira abandi nabo bagahera ku rusengero rwa DPR ruhirya nabo bakaza bagasaka bakagira kuri arena bakinjira abandi nabo bagahera Kimironko hirya kwa Ntuza kwa Rwama urumva bakabasaka bakamukaza ku murongo mukinjira kujya bashyiramo ya espace navugaga batongera kwegera urugi bakaruhirika ubwo rero hari aho hose hakwiriye kuba hisanzuye nta kindi kintu gituyemo abantu bavuga ati turi muri parikingi ya stade turi mu busitani bwa stade ahubwo se mwamenyera icyaca iyo umuntu ashatse ko yafite inyota barabinogeje byo ejo byari sawa byari sawa ahantu hose kabisa abantu muri VIP nyine banywera aya VIP handi asanzwe nabo banywera yabo asanzwe nabo yabyo biraringanije birakemuka so ibyo byose rero byarakozwe ariko biri kuberaho kubigisha n'ubundi riracyari stade nshya ariko mutangazaji si impamya ko byasaba ko basenya ari amazu ni strategy bazakoresha ari amazu bayasenya cyangwa bakubaka metaje zikagira parikingi hasi muri stade oya ari amazu none se ikibazo ni parikingi
ari parking ni kibazo ari na hantu basanzura kwemura abaturage ari arega bahanyura ni strategy abaturage bagomba kwimura igikorwa remezo igikorwa remezo yo kije kimura abantu kwimura si kibazo ahubwo amafaranga yarahari ngo babaha igipfurumba se ko ntawe bakwimurira ubuntu nubundi arimo akajagari nubundi abantu batuye muri batangiye ndabya akajagari byo itonde mukanyura hitema negeka abanegeka muze no yo watangije akajagari sikoje ngo hicye utaganishaho wenda bikubwira urumva abashobora kuhagura nkuko mu biryo bagiye bagurira abantu bakabakubita igipfurumba akagenda akagura ahandi ibyo byose igita bibaye ngombwa byo babona ku espace kuko ari ntoya gusa espace nyine abantu bagendamo ni ntoya kukurebye n'uwo muhanda we Prondas bagize principal nawe abantu bagiye baca mu biti baca mu mapasipara mu kubona n'abapolisi bari bahari ibyo bite kugira ngo bizamere n'iyo pasipara mu byazagura ubu rero Stade Amahoro urumva iracyafite ikibazo cyitwa espace y'abantu bose abantu bashobora kuvuga ati umupira wanjye nka saa cyenda abantu bose bashaka kuganira nka hariya baganirira bake bageza Kicukiro Kicukiro se uragenda muri kara kavuyiro nyura he oya ibikorwa ariko fotinyu burya ibintu biberaho bya aho byabere naho batumpamvu utera imbere iyo washinze business kiro biba bitaye umwimerere bitaye umwimerere washinze business yari stade nyinshi ko zubatse abantu batabagiwa nge nagiye wanje wa mukapa so kubeshya nta tubari tubari imbere yacu sibyo siko bimeze oya barananywa oya ariko banywa hitaruye mu gihe uragenda urakaba wafata moto ukagenda ukanywa hari amakaritsiye ariko ari espace espace abantu bahagararamo urabizi hanze ni hanze wabonye aho wakoreye interview cyaje sibyo hari Stade Amahoro bamaze gushyiraho bya byuma bayikoreshereza keretsemo indani mindani mu kibuga se oya muri iriya parikingi muri iriya parikingi abantu bose baguhuzuyeho hari kamera wayitungira he ariko igitekerezo cya mutanga zagiye ndagishyigikiye njye ntabwo numva kwimura abantu ari cyo gisubizo bareba uburyo abantu imiryango yose bayikingura hari imiryango usanga idakinguye itangaza hari ibidakinguye none se reka nkubaze nk'ejo uyu wa Petit Stade abantu bawusohokeyeho uriya ni uwa VIP uretse gato oya uwa VIP n'uyu nguyu usanzwe wo mu migina buretse gato gusohoka nkuriya ntubukinga oya mu gusohoka perezida yari kunyura muri uwo muhanda n'ubusanzwe sindi nashobora ko n'uyu waha hano kwa Jiri muri wa CSS warufunguye yoni da hari ukuntu nata ibintu hano warufunguye niba ari uko ari ibintu ariko reka byihorere fata nk'urugero dufate nk'abanyamakuru twinjiriye ntihari hakinze ahitwa ngo Mediaria bakagenda bakadusodeka hano ibaze kurura iriya stade yose ku mayesikariye abantu bamwe icyuya cyarabi ntabwo ari iki cyacya esanseri cyese hari ibintu hano mu Rwanda bagira ugasanga ibintu byabaye ufunguye imiryango yose ku mpamvu zidasobanutse izo strategi ugasanga afunguye nk'imiryango ibiri n'inyamirambo bijya bibaho kandi ubona rwose ari byashoboka ko abantu wabanyuza hariya bose ku murongo bakagenda ariko ngenda kubwira ngo abamanukaga mu giporoso bari benshi barahanyuze aha ubwo reka ikiriho ariko nanone urumva harimo n'akavuyo n'abaturage umuntu ntazaho imodoka yabo bayiparitse yavuye za Kayonza ntazaza nanone ngo harimo abagitaha hari abageze ku Ruyenzi hari ababonye igihe irire babona umurongo abantu barimo baragenda akavuga bati imodoka turasanga so gusa byose biri kubera aho kugenda bibigisha minisiteri n'abashinzwe imyubakire bose babirebeho hanyuma rero mutangazaga igikorwa wavuze ati myinjirize yari sawa rwose nta makemwa igikorwa rero nyirizina nicyo cyari kigezweho inauguration twumve jambo yaba nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame ndetse na Dr. Patrice Motsepe umuyobozi wa perezida wa CAF nawe wari uhari rwose hariya ubwo iyi stade yatahagwa Stade Amahoro ivuguruye reka rero twumve icyo babwiye abanyarwanda bari bateraniye hariya bishimye rwose wabonaga ko ari ibintu bipanze ariko we MC waje ntabwo yanyemeje rwose uriya mu MC nyuma yuko ntabwo nabyo numvise adaturika shwanyaguza neza cyane yari afite akantu kakoba yabonaga sitade mu mibinga agatitira ntabwo asanzwe azwi se nshaka ko atazwi ubwo ni minisiteri yari yamuhaye akarimo ababiteguye ntabwo ari minisiteri yaragaye David Bayingana ndetse na Brian bo banabikoze neza cyane so reka rero twumve nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame ubwo yagezagaho abari bateraniye muri Stade Amahoro ijambo rifungura iyi stade
Aha ndabona akirimo akantu mutangaza gireka tubitunganye neza hajema turaryumva mukanya nta kibazo gusa kiriho mutangaza gicu yakoze kwa ruguha ikaza abantu no gushima kuri iki gikorwa ariko hanini bose cyo bagiye bagarukaho nuko ariko akababwira ati kangura abasportifu ibintu by'urwitwazo mwajyaga muvuga ngo stade ngo iki n'iki ruvuyeho turubyiruko rubyiruko rubyiruko yarabana bazatsinda amahoro Ane jwi ryatunganye reka tumwumve rwose icyo ya tugejeje Murakoze cyane. Thank you very much. First of all, let me thank the president of CAF, my brother Patrice Motsepe, for together with another brother, friend, president of FIFA, Gianni Infantino, the two inspired us to put up a good sporting facility for football like this one. They've done many things to support Rwanda and our other brother African countries, and of course beyond, to raise the kind of football through availing this kind of facility to many countries so that the young people of Africa can have where to develop and exercise the huge talent we have on our continent. In fact, this will lead to more retention of our best talent instead of exporting them all the time. But people will still remain free to go wherever they want to be, but they can also look to home for such retention and development of what they want to do. So Patrice and all of you, I want to thank you for this day. A great day for us, for Rwanda, and for football. And we will do even more and try to do better. Arakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame atangira ashima nyakubahwa Perezida wa CAF ndetse na Perezida wa FIFA ati aba bagabo babiri bombi batubereye inspiration cyangwa se baduhaye ingufu zo kuba twakubaka igikorwa cyiza nk'iki ngiki cya Stade Amahoro. Ati rero ni umunsi w'ibyishimo ku Rwanda ahanini, ariko nanone bikaba ubutumwa ku mpano za hano mu Rwanda. Ati ni byiza ku mpano ko abakinnyi basanzwe basohoka bajya hanze baguma hano mu Rwanda bagakina hano mu Rwanda, ariko nibikwiye ko n'imiryango igifunga umukinnyi yakinira ahashaka, ariko bizakomeza gukurura abakinnyi n'izindi mpano nyinshi gukinira hano muri iyi stade nziza nk'iyi ngiyi. Ati ariko nyine ni igihe cyo gutsinda rwose, ni stade yo gutsindiramo, ni nacyo twadukomojeho tuti harwe
rwitwazo na Motsepe nibyo yari yahereyeho avuga ati I wish kubona hano mu Rwanda hari igihugu gikomeye kije gura n'u Rwanda nk'urwanda ruka barwagitsindira hanga hakuri stade yanyu ati byaba ari byiza cyane rero ni dasi rero mu ncamake nibyo ariko ibyo banavuga n'ukuri ntabwo watunga stade nk'iyi nyine umuntu watebyaga mbwira ati hari abakinnyi bo ku takandagira muri stade rwose ubwo singiye kuvuga amazina y'abari bari mu kibuga ariko akavuga ati abantu tubona hanga hasa urwego rw'iyi stade amahoro ubwo dukeneye abakinnyi bakomeye ibyo ngibyo n'ukuri twagiye tunabigarukaho urabakeneye ariko nyine nabyo bisaba amafaranga rero nse umukinnyi ukomeye wagize ngo n'ugupfa kumubona ikipe zirayafite ariko zimwe na zimwe ntago ari zose ndaye ariko ahubwo uko zimwe ziyakoresha ubuse polisi wavuga ngo irakenye turabijyaho turaza kubijyaho polisi wavuga ngo irakenye ahubwo ushobora kuyakoresha nabi ariko nanone bidakuye uko n'izindi zikeneye kongererwa imbaraga izitayafite ariko n'iziyafite yaba izo njawuro yaba abayobora amakipe badasobanutse nabo ubwo stade amahoro iraza kubatamaza rwose.